Reka dushime Uwiteka Imana, ariko mbere yuko dushima Uwiteka Imana, amazina yanjye nitwa Uwamahoro Innocent, nkaba ndi Revera Pasteur nzi ku izina Directed Directoma. Haleluya. Uyu munsi ngiye kubahesha umugisha, uyu unyumva uri mu gihugu cy'u Rwanda, uri muri Afurika, uri Burayi, uri muri Amerika, mbese uri ku mpera y'isi, aho uri hose ugiye guhabwa umugisha binyuze mu muhanuzi Directed Directoma, umushumba uva ku Mana. Hanyuma natoranirirwe gusiga abandi kandi no kubigisha iby'umwuka abwira amatorero, aricyo gihe tuhagazemo muri iki gihe. Mwuka icyo avuga nicyo tuvuga, kandi icyo twatumwe nicyo tubasha gutangariza isi ku bakomeye n'aboroheje. Tutangariza iby'Imana ivuga abatambyi, abahanuzi, abitwara neza n'abitwara nabi. Bose dufite uburyo tubabwirizamo kandi bakabasha kumva. Rero izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Ushobora kwibaza uti mbese Imana iriho cyangwa se irakora? Ndagutangariza ko Imana iriho kandi ikora. Yaremye isi n'ijuru, iravuga bikaba, yitegetse irusha abandi bategetsi gutegeka, birakomera. Yivuze ijambo rimwe ikavuga ngo baho, ubaho, nago bigombera kwirirwa yikoresha imbaraga nyinshi. Yishatse kutabaho nabwo ikoresha iryo jambo rimwe n'amagambo nta kwisobanura kwinshi igira Imana. Kuvuga ngo kuba tugihumeka ni imbaraga zayo. Ndumva fashwa no kukubwira ayo magambo mbere yuko tuvuga ijambo ry'Imana. Hanyuma hari ibintu waba warizeye mu isi bikugize uwuriwe kurusha uko wizera Imana. Banza ukureho ibintu wiringiye n'ibyo wizera, wizere imbaraga z'Uwiteka Imana. Izi mbaraga zageze kuri Lazaro ziramuzura, haleluya, zigeze kwa Yayiro zikora ibitangaza. Izi mbaraga nanjye zangezeho zikora ibitangaza. Nagiye rero mu bambanzirije, nanjye ubwanjye ndi imirimo y'ibyo bitangaza Imana yagiye ikora ku buzima bwanjye. Mbashize kwiyegereza abazungu n'abirabura n'abashobora gusemurirwa mu rundi rurimi bumvamo icyo Kinyarwanda, babashe guhabwa umugisha. Mvugane, Imana yakuremye kugira ngo usohoze icyo yakuremeye. Ntabwo yakuremye ngo wowe ukushaka, yakuremye kugira ngo ube uwo ko Imana ishaka kuba. Abantu benshi bashobora kwihindura isura, umuntu yakwisiga amavuta agahindura isura, umuntu ashobora kujya mu mashini mu biro bakabugabanya cyangwa bakawongera. Ibintu byose birashoboka mu isi. Ushobora kurya neza umubiri ukaba mugari, ushobora no kurya rwose ukabakomeza kuba ukungana nk'uko kwanjye, byose birashoboka. Ariko ushobora kuba ukungana kose utarizera imbaraga zigukoreramo. Imbaraga zigukoreramo ni imbaraga zidasanzwe, ni imbaraga zinyeganyeza isi. Ese wari wiyizi, wari wisobanukiwe? Imana yacu ikomeze guhabwa icyubahiro. Tugiye gusenga rero muri urwo rwego, twahamagariwe kwigisha abantu no kubahindura. Nta kintu wakora ngo uzumpindure, nta n'inyigisho wapfa kumbwiriza ngo ibashe kungeramo, kubera ko kera nyine umunyabyaha nabashaga gukora ibyaha mbyibwirije. Nkabibwibwiriza, nkabibwiriza kunywa inzoga, nkibwiriza kujya gusambana, nkibwiriza gukora ibyaha by'urugomo, nkibwiriza gukora ibyaha nyine, nabyibwiriza. Ariko muri uko kwibwiriza gukora ibyo, naze guhura n'undi mwigisha udasanzwe ariwe nze kukubwiriza, ariwe witwa Yesu. Yesu yaraje aranyigisha, anyereka ko ibyo niyigisha n'ibyo nibwiriza kujya gukora bidakwiriye. Nubwo mundeba gutya hari abanzi mu bintu bitandukanye, nawe ugenda atazwi n'abantu. Burya niyo uvuye mu nda uvutse, iyo ugeze ku isi bamenya ko bakwise izina. Izina rero nitwa n'iryo Uwamahoro Innocent, iryo rizwi kandi bakaba bazi Directed Directoma. Kindi abantu bazi ko ndi umushumba. Ntacyo wakora ngo ukureho izina ubutambyi. Niyo napfa banzandika ku mva yanjye ko nitwa Uwamahoro Innocent. Sibye ko ntazanapfa, nge nzarama nekerereza abantu imirimo n'ibitangaza Uwiteka Imana yakoze. Turiho tuzuka kandi tukazura n'abandi. Rero tugiye gusenga Imana, mbashaka ko abashumba bagenzi banjye, abahanuzi bagenzi banjye,
abataragizwe icyo bari cyo nabantu ahubwo bagizwe icyo bari cyo n'Imana. Nta muntu wigira icyo aricyo, Imana niyizika kugira icyubacyo. Niyo mpamvu n'ukurwanya mucyuri cyo bimugora, ntabwo ari ukutashoboka. Nta biro 300 pima nta na 500 niyo wabigira, hari ababirenze mwahura bikateza ibibazo. Ariko icyuri cyo kikurinda kuva none kugeza nawe uzagera, waba uri mu buzima bwiza waba utari mu buzima bwiza, icyo uzaba cyo ntaho kijya kiragutegereza. Haleluya. Kandi kikakwereka ko uri umunyembaraga. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Tugiye gushima Imana. Data, mu izina rya Yesu, umwami w'ijuru n'isi, urengera abakomeye ntiwibagirwe n'aboroheze, n'abatindi bari ku cyavu ukabarengera, nk'uko Bibiliya bitubwira muri Samweli wa mbere ibice 2. Ubasha gukenesha ugakenura, ubasha no kwica ugakiza, ubasha gushyira ikuzimu kandi ugakurayo. Haleluya. Ubasha guha umuntu kunesa ataneseseza amaboko y'abakomeye cyangwa yaboroheje, ataneseseza imbaraga zigaragara nk'iz'ibifaru cyangwa se iz'imbunda zikomeye. Wori Imana y'imbaraga ushobora guteza ibikeri mu isi, ushobora guhindura amazi kuba amaraso, ushobora guteza umuyaga ugahukagurukana ibyari biriho, ushobora kurema ibintu bikabaho. Haleluya. Imbaraga zawe ziriho kandi zirakora. Ndasengera abaneze amatwi ubaye kumva ijambo ryawe, abanyabwenge n'abitwa baswa. Haleluya. Abaswa bavugwa mu isi ni abataramenye ijambo ryawe. Amen. Abo ni bo baswa. Abo ni bo baswa bari inyuma y'abandi baswa. Ariko bamenye ijambo ryawe ni abanyabwenge mu banyabwenge, kuko babasha guhishura ibyahishwe bakamenya ibyo abandi bose batamenya. Ibyo byabaye kuri Yosefu, abasha gusobanura inzozi ibwami abanyabwenge bose batabashije kuzisobanura. Ariko mu gihe yavaga muri gereza asobanurira umwami inzozi, amubwira imyaka 7 y'uburumbuke, amubwira indi myaka 7 yo gukena cyangwa se yo kuteza. Haleluya. Ibyo ngibyo arabisobanura, amubwira iby'inka 7 zibyibushye n'inka 7 z'umwako zinanutse. Ndashaka kuvuga iki? Umunyabwenge wamenye ijambo ryawe aruta umunyabwenge w'isi, kuko abasha kumenya cyane ibiri mu bwami bw'Imana akabitangariza abari mu isi. Rero senge abanyabwenge, umunsi w'abanyabwenge ari abasumba bagiye kuramya umwami Yesu yavutse, bari mu mva, bari mu mukumbi, bari kuragira. Wabashize kuba ikintu cyitwa kumenya ko umwami yavutse, bajya kumuramya. Uwitwa umwami abasha kubaza ngo umwami wavutse ari he, ni hehe? Bari kwerekeza iburasirazuba. Turagushimira yuko, haleluya, aba bantu bagaragara nk'abatarize, bagaragara nk'aho ari abaswa, ko nabo wagiye ubagirira icyizere. Petero wabashije kumuha kubwiriza ubutumwa burazamuka bugera kure. Ndabasengeye rero, abize n'abatarize, ubaye kubaka ubwami bwawe kandi bivuye mu ijambo ryawe. Urakoze ko ukomeje kumva ibyo tuvuga, ukomeze kubishyigikiza ijambo ryawe mu izina rya Kristo Yesu Munyanazareti. Amen. Turasoma ijambo ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Ijambo dusanga muri Zaburi ibice 46 umurongo wa 2 n'uwa 3. Haleluya. Umurongo wa 2 n'uwa 3. Bibiliya iravuga ngo iki? Bibiliya iravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Umurongo wa 3. Nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa ahayo ikajya imurengeri. Amen. Ndashaka kuvuga kuguhunga kw'abantu. Ntabwo ari uguhunga ngo wikoye ibintu ngo ujye mu kindi gihugu. Guhunga kw'abantu. Haleluya. Abantu bahunge vuba vuba bacyumva diregitoma n'Imana ye. Guhunga ntabwo ari ugufata imitwaro ngo wikorere ngo uratiye ngo ibibazo biraze. No, guhunga ni uguhunga icyatuma Imana itakwishimira, ukava mu bibi wakoraga. Bibiliya itubwiye ngo iki? Imana niyo buhungiro bwacu, n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba.
Mbese Imana idufasha ryari? Imana idufasha igihe tunaniwe. Mungu asifiwe. Haleluya. Nagushobora guhinduka umunyembaraga utarabanje kuba umunyantege nke. Jya kwa Yowasi. Urasanga umuhungu wa Yowasi Gideyoni amaze kubona yuko ibiharimo bigoye, ari wasekura ingano ashakira bene wabo umutsima. Imana iramubwira ngo wa munyembaraga we, kandi ukagira n'ubutwari. Haleluya. Niko gatuti keza mpabwa umugisha, ndabahesha umugisha ndi ku ruhimbi. Haleluya. Mwa munyembaraga we ufite imbaraga ukagira n'ubutwari, ni wowe mpamagaye kugira ngo ujye gukiza Abisirayeli, ubakize ingabo z'Abamidiyani babamereye nabi. Imana ihamagara umuhungu wa Manowa. Haleluya. Ariwe iramuhamagara, iramuhamagara ariwe Samusoni. Mu buryo bwo guhamagarwa kwa Samusoni bwari uburyo bwo kugira ngo Imana igaragaze imbaraga. Haleluya. Imana iraguhamagara, ni Imana y'imbaraga nyinshi, ni Imana ivuga. Imana niyo buhungiro bwacu. Nimuze duhungire ku Mana, nimuze dusenge Imana, nimuze tuvuge Imana, tuyivuga ukwiri tutayibesera. Haleluya. Abahunga bave mu byaha, bantu bave mu bwicanyi, bantu bave mu bugome, bantu bave mu busambanyi. Muhunge ibyaha, muhunge intambara zabyo. Haleluya. Iyo ufite umucyo w'ubugingo ntacyaguhagarara imbere. Niyo umuntu yaba akomeye akaba adafite umucyo w'ubugingo ntahagarara imbere y'ufite ubugingo. Kuba ufite ubugingo abamuyoboje otorite y'ububasha afite. Haleluya. Ukwiriye kutagirira ubwoba ibintu uri gucamo. Amen, amen. Ukwiriye kureba Imana wagendanye nayo, Imana wavuganye nayo. Amaso yawe yagukoreye, amatwi yawe akumva imvugo yayo. Wakwibagirwa gute aho wavuye? Wahungiye ku Mana irakwakira, imaze kukugeza aho ugeze uyivaho. Yesu umunsi yakuvuye uzasigara he? Urashaka kuvuga iki? Tukubwiriza tukuzi, tukubwiriza tuzi aho tuvuye n'aho tujya. Niyo mpamvu iyo uha ubuntu bw'Imana ukabupfusha ubusa, hari igihe utongera kubona andi mahirwe. Imana ni ubuhungiro bw'abantu. Abakomeye n'aboroheje bahungira ku Mana ikabarengera. Asifiwe Yesu. Kugira ngo tugere kure, kugira ngo tugere mu mugambi w'Imana, kugira ngo tugere aho Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Haleluya. Ni igihe wowe ufata ijambo yakubwiye ugahunga. Ntabwo tuvuze ngo nguve mu gihugu cyawe ujye mu kindi. Uzajya mu kindi gihugu ujye kuvuga ubutumwa. Amen. Ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Uyu munsi waba uri mu makuba, ariko Imana ize kukwereka ko ayo makuba yakuvanamo. Hari amarira warize, Imana ibasha kuyaguhanagura. Nimuze twegere Imana. Birabwa ngo nicyo gituma tutazatinya. Nta munyabwoba uzajya mu bwami bw'Imana. Hawe nawe kugira ngo umuntu abe umusirikari arakubwa, bimenywa n'ijoro yaraye, bikamenywa n'amanywa yiriwe. Kugira ngo umuntu abe umutambyi ahabwe uruhimbi, ahabwe agatuti, ntabwo bipfa kuza ako kanya. Bisaba gukubwa, nacyo ni igisirikari. Turi abasirikari twogejwe mu maraso y'umwana w'Imana. Haleluya. Abasirikari ndabakunda cyane. Komeze mutware intwaro z'igihugu n'isi neza. Turi abasirikare, turi ku rugamba, duhanganye n'abanyabyaha. Abantu bave mu bugome basange Yesu, abantu bave mu bugambanyi basange Yesu, bahunge bahabwe umufasha utabura kuboneka habonetse ibyago n'amakuba. N'isi niba hari ibyago, ariko bitegure ko hari n'amahoro. Niba hari ubuzima bubi, bitegure ko hari no muri Yesu harimo ubuzima bwiza. Wasanze Yesu, ukomeza kuba uko wari uri. Niba ukiri uko wari uri ntabwo wahamagawe. Ndagutangariza, Yesu wamamagaye. Uko nahamagawe sasiko ngisa, uko nahamagawe ndeba ntabwo ariko nyireba.
uko namagawe mvuga ntabwo ariko nyivuga ibintu byarahindutse ah Yesu yamuzemo amindiro nkwiriye kuba we izi iyo tugeze Imana iragukoresha haleluya ndabwiriza abirabura nabera mukwiriye gufata icyubahiro cy'Imana mukakiha akanwa kawe kizere by'Imana yakoze kandi uvane gutinya imbere yawe utinyuke utizwe umayamaze ntabwo Imana ishaka kuzarimbuka bizakoraga byose bivemo amena nicyo gituma tutazatinya nawe isi yahinduka nicyo gituma nazatinya nawe ubuzima butaba ari bwiza naho bwaba ari bwiza naba ninyiki mungu asifiwe Imana ni ubuhungiro ndashimira Imana ko yanyakiriye mu rugo rw'abana b'Imana yarangiza ikantoranya ikangabira umurimo utagabirwa na buri wese ubonetse hari ahantu Yesu yavuze ngo abami abatambyi bese n'abahanuzi bifuje kureba ibyo ndeba barabibura bifuje kumva ibyo numva barabibura bifuje gukora nk'ibyo Imana imoresha barabibura ariko mu gihe ndimo Imana iri irakora ibitangaza Imana iri iravuga ibintu ikabisohoza Imana iri iravuga ibintu bikomeye kandi yarangiza ikabigaragaza muri jye Imana iranyuramo igatanga urubyaro muri jye Imana iranyuramo igakiza indwara muri jye Imana iranyuramo igakiza abantu ubukene muri jye Imana iranyuramo igakora amakwe ku bantu muri jye Imana iranyuramo igatanga ugakiza muri jye Imana iranyuramo abantu bakajya kwigaburo ryera muri jye Imana iranyuramo abantu nka babatiza mu izina rya Data twese n'ibyo umwana n'ibyo umwuka wera ibyo rero ni confidence kuyigirira icyizere ubasha gukiza abatifitiye icyizere amen iyo wahunze rero ukabuza aho wahungiye ko ari heza atari mu buhungiro bwo gutoroka igihugu kuko mufitanye ibibazo ahubwo ari ubwo ngo uvuga uti hari icyaha kiri gutuma naryama ngo sinzire bitera Imana kukubohora muri Yeremiya ibice 44 harimo nuko rero uyu munsi ndakubohora ndagukuraho iminyururu iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugene nzakugirira neza ineza y'Imana iri ku bantu bayumvira ngo ariko nutabishaka bivuga ngo hari n'ubushake bw'abantu urorere igihugu cyose kikuri imbere yawe abo nakunogeye abari kujya abantu muve mu mwirare abantu muvaho muri Yesaya 49 8 haleluya hari ijambo rikomeye iri jambo rivuga ngo igihe cyo gukirizwamo ndagukirije ndagutabaye no ku munsi wo gukirizwamo ndagutabaye ijambo gutabarwa n'Imana ijambo gutabarwa n'Imana kandi nzagukiza ngutangeyo isezerano ry'abantu kugira ngo uhagurutse igihugu kugira ngo uhagurutse igihugu ni uguhagurutse u Rwanda igihugu ni wowe wowe wananiranye udashaka kuva uri udashaka gukizwa amen udashaka guhinduka ushaka kubiba amasaka ugasarura mbere yuko yera ushaka guhinga imirima ugashaka kuyirya itarera nta urya iby'Imana igihe kitageze iyo igihe kigeze irakugaburira ukanezererwa hari ukuntu kuva mu bintu by'Imana ukabigereranya n'ibyo urimo wowe uzi ibyiza uzi n'ibibi Imana irashaka ko uba umuntu udasanzwe Imana yacu ihabwa icyubahiro haleluya iri jambo ry'Imana naryo niryungemo itangira ibice 12 n'umurongo 1 n'uwa 2 n'uwa 3 bibiri yavuze ngo iki Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzabe umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi kandi muri wowe n'imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha nijyara uzabona umugisha n'igihe wimutse haleluya ukava mu gihugu cyo kwa si wanyu kwa si wanyu ibyo bakora ukabivamo niba barwana ukavamo kurwana niba basinda ukava mu gusinda niba basambana ukava mu busambanyi niba batera
gutekera ukava mu guterekera, niba baroga ukava mu barozi, wakwiriye kwimuka. Kwimuka ni kumanywa. Haleluya. Hari abatajya bimuka kumanywa, hari n'ingo bashaka ari nijoro. Haleluya. Ujye utwara umugore kumanywa, ujye utwara umugore kumanywa, mugabo natereta terete kumanywa, ari nijoro nabo ibyabo bagiye kubyigaho na covid n'iki bakwisanzura. Haleluya. Ngo bavuge ngo turajya ku mazi, turajya koga no kwishimisha. Mwimuke kumanywa, mukore ari Imana kumanywa. Bugiye kwira, n'igihe umuntu atakibasha gukora, n'igihe umuntu atakibasha kuvuga, Yesu uzagira ubwoba uzageza ryari? Nta muntu uzi ubwoba wageze mu bwami bw'Imana. Iyo ufite ubwoba no gusenga usengana ubwoba, kwizera wizerana ubwoba, uhora ucunga abantu basenga bacunga babafata, murafite ikibazo. Amen. Ninde usenga ufa, ninde usenga ari mu kuri no mu mwuka. Muri uko gusenga kw'Imana ikamuteza ikibazo, uza amasengesho senga, uza ijoro n'amanywa senga, wambaza ngo mbese usengera ko bitemewe. Njyewe bitemewe, nibyo mbonye Imana kuri jye byemewe. Haleluya. Njyewe gusenga ndabyemererwa. Mu nzu iwanjye sasamo matora, navuga ni Mwami Yesu ngwino ubane nanjye. Ubwo se waza ukangura kuri matora yanjye ngo uri gusenga? Gusenga si ukuzenguruka isi, gusenga ni ukumenya aho Imana ivugira inakorera. Niba ushaka kujya kwererana n'Imana, kinga icyumba cy'iwawe, ubwire Imana ngo bindabirambiwe, ubwire Imana ngo bindabyanze, Imana nayo izabyanga kandi izaguha umugisha. Iri jambo riraryoshye cyane. Imuka, va kwa Sotera, va kwa Nyokohabi, va kwa Sohabi, jya ku Mana yiteguye kukugeza Kanani. Kanani urahazi? Ni mu masezerano, ni mu mazu meza, ni mu modoka nziza, ni mu gakiza keza k'ibitangaza. Ibyo iwanyu utahabonye ukabibonera mu mariba y'agakiza. Nongere mbwira abantu basa n'abapagani binjiye mu nzu y'Imana, basa n'abakristo bagasa n'inama, nyamara ari isega ziryana. Wowe ukaza ugatwara umugisha w'abasenga, wamara kuwubona ukabavaho ukanabavuga. Uzi ko ikintu cyose gikorwa mu isi gisengerwa. Haleluya. Uzi ko kugira ngo mbe umushumba nayimitswe nkasengerwa. Ibintu byose kugira ngo ubigere uzi ko bizaba amasengesho. Uzi ko nubwo umuntu aba ari mu kazi asenga nk'Imana imushoboza agakore, ariko twahuye n'abazura. Haleluya. Baza biyobanije ko ari abakristo atariho. Nimuze mwimuke. Ni igihe cyo kwimuka. Manywa y'ihangu ndabimura, ndabimura, ndabavana muri Babiloni, ndabavanayo bifite uburenganzira. Nawe kuzenguruka amahanga, isi yose indi imbere, abashobora kwa kujya, navuga Yesu hose handi imbere. Ikosa nashobora gukora ni ukuvuga Yesu ntazi, nzavuga Yesu nabonye. Uwo nabonye akora imirimo burije. Wishaka ko mvuga Yesu wawe simuzi, ariko uzumva Yesu wanjye nahura n'uwawe bicyazanye. Nuko Bibiliya ivuga nk'uko icyuma gicyaza ikindi, niko umuntu akaza mugenzi we, ahari ubuzima muri we burakomera kandi bugakomeza abandi. Icyubahiro cy'Uwiteka Imana tukigarure. Abantu rero be gukomeza kuba abanyabwenge ngo barengere, bazasoma itangiriro igice cya 11. Imana inyuranye indimi z'abantu. Nta kintu wakora ngo wigishe umuntu ururimi Imana itaramwigishije urwo rurimi. Mungu asifiwe. Ahubwo no mu gihe agiye kumenya urwo rurimi, Imana ihita itatanya indimi. Buri wese akavuga icyo. Njye ndi umunyarwanda orojinari. Ni ukubwira ngo orojinari uvukira mu Rwanda, i Kigali mu Rwanda. Nk'uko nababwiraga, ndi orojinari, ndi umunyarwanda orojinari. Kuvuga orojinari ni ikintu utapfa guhindura. Uko usa ntiwapfa kumindura, uko undesha ntiwapfa kongeraho. Bivuga ngo umuntu orojinari aba afite ibintu yiyiziho. Haleluya. By'umwimerere rero, niba ushaka gukomera, ujye uha agaciro igihugu uvukamo, uzamukiyemo, uhereho ibere, ukonka ukagera aho ugeze. Unamenye neza Imana yawe yakurindiye muri cyo, kandi kagwa kubana n'abagituye amahoro. Niyo mpamvu dukwiriye kumenya niba twarahunze, tukabwira n'abakwiriye guhunga bakava mu bibi bagahungira ku Mana,
bakava mu gutinya ikibi bikanga buri munsi naciye umuntu atazikanga mu gihe akiri mu kibi iyo umuntu ari mu bibi ahora n'ubwoba umwuka w'ubwoba uhora muri we iterambere ritagenda neza umuntu ahora n'ubwoba iyo urugamba rw'imirwano ruri mu isi abantu bari mu isi baba bafite ubwoba iyo ibyorezo biri mu isi abantu baba bafite ubwoba ntabwo turi kwigisha ibyorezo ahubwo turi kwigisha kuvayo haleluya va mu byaha ibyaha iyo birimo imana izana indwara nyinshi z'ibyorezo ariko ibyaha byavuye mu isi imana izana umutekano abantu bakagubwa neza urashaka gukira urashaka kuzamuka kubohoka ni nonaha kubyizera ni nonaha gutangariza isi kuri muzima ni nonaha kuzamura ubwami bw'imana ni nonaha guhanura ni nonaha gukizwa ni nonaha haleluya ayo magambo yawe ukwiriye kuyazamura nonaha ariko ukizera neza ko imana ari iyaguha ibyo byose ni mu mutwe ukwiriye gutekereza imana ikuganisha nawe yakuvanye asifiwe yesu nta munyabwoba uzabona imana wayibona ute n'umunyabwoba uri ku rugamba rugwaho abashiritse ubwoba bakaruva amahoro nta bwoba rero bujyana umuntu ku rugendo ngo agereyo amahoro iyo umuntu yavuye mu rugo siko adasubirayo ntasubirayo biragoranye mureke ubwoba igiteza ubwoba ni icyaha n'igisa nacyo muhungire ku mana imana niyo buhungiro bwacu cya kabiri ni uwo mufasha iradufasha ntabwo ari two tuyifasha harimo bavuga butumwa b'ibinyoma bavuga ngo imana irafashwa ifashwa iki ujya ijya kukurema wayifashije iki warayibwiye ngo ikugire muremure warayibwiye ngo ikugire mugufi warakubwiye ngo ikugire umwirabura warayibwiye ngo ikugire umuzungu ntacyo imana ifashwa nawe ahubwo iraza ikagufasha kugera ku byo yakuremeye tugendane neza rero niba tumaze kubona uko yaduhaye uburenganzira bwo gukora abantu bose bakora ariko bayubaha abantu bayisenga bayubaha ni imana y'igitinyiro ni imana iteye ubwoba ni imana ibasha ibyananiranye yitwa rubasha yitwa ndiho yitwa erishadayi yitwa ntonayi yitwa jehova salomo haleluya iyi mana y'ibikorwa yitwa uwiteka n'uw'ibihe byose abantu bambanjirije barapfuye bararangira uhereye kuri aburahamu teritoritori yo kuri aburahamu n'ese kuri amaha wo kwizererwa twizereramo hera kuri adamu na eva bari he hera kuba bakurikiye bari he ni wowe ugezweho wowe ugezweho ejo nyuma hari abandi niyo mpamvu tubyara abahungu niyo mpamvu tubyara abakobwa tureke imana idufashe tureke umufasha tuyobore tureke imana tuyobore ubuyobozi bwacu buzemo imana itorero ryacu rizemo imana isi yacu izemo imana mbere na mbere banza wubake imana muri wowe imana nuyubaka izaguha kuyoborwa n'umwuka w'ukuri kinyoma kigiye kurangirana n'isi n'abagifite yesu yarazutse abantu ntibabyemera abantu bamamaza yuko atazutse kandi abatambyi nibo bamamaza ikinyoma bavuga bati tuvuge ko bamwibye abigishwa be bamwibaga bari he ntabwo ndi mu binyoma uwo nkorera yaranyishuriye ambwira amakuru y'umurwa ambwira amakuru y'isi ambwira ay'ijuru ndamuzi neza ntabwo mwitiranye na data na mama icyakora ndabashimira ko bambyaye nabo bahabwa umugisha nk'ababyeyi ariko nanjye ndahesha umugisha abantu banyumva amena uranyumva uneza amatwi ukwiriye guhabwa umugisha ukindeba ndaha ku bwawe natoranijwe ku bwawe nasigiwe ku bwawe hari benshi bari bakwiriye kuba abahanuzi imana itabihaye hari benshi bari bakwiye kuba abasumba n'ubu babirwanira imana itabihaye hari benshi bashatse kuvuga indimi imana itabihaye we yakugiriye icyizere kugira icyo uri cyo gikomeze hatagira uzakwaka ikamba ryawe imana y'icyubahiro ikomeze ihimbaze nturiho ku mugambi w'abantu ntuvuga ku mugambi w'abantu nukora ku mugambi w'abantu wowe urakorana n'imana imirimo yose ukora jya ubanza imana imbere kandi ugendere ku ijambo ryayo wigendera ku byo wiga gusa
fatani je cy'umwanya w'ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ritigwa, ni ijambo rizamwiyerekwa, bakandika ibyo beretswe. Haleluya! Ni ijambo riza mu buhanuzi, rikandikwa bitewe n'ubuhanuzi n'uhanuraga. Ntabwo ari ijambo bajya kwiga ahubwo basigara basoma. Kuki ritongerwaho inyuguti? Ni uko Imana yabyanze ikabihakana ikoresheje Yohana, ariko kirwa cy'Ifatima uzasoma ibyahishuwe bisa 22 gisoza cyabwa ngo nuzagabanyaho nuzongera azabibazwa, azagira ibibazo. Duhindukire rero, twemerera Imana ko yatuyobora, yatugenga mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kandi Imana iri kumpa umugisha nge ndiho ndabyumva nk'umuhanuzi, ndiho ndabyumva neza. Tuyoborwa n'umwuka, twe kuyoborwa n'umubiri. Abayoborwa n'umubiri ni abanyamubiri, abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Banyamwuka muri hehe? Banyamwuka muri hehe? Bahanuzi muri hehe? Basumba muri hehe? Mwikwivanga n'andi mahanga. Efurayimu yivanze n'andi mahanga, amera imvi z'urutaru. Wimera imvi z'urutaru taru, izera Imana y'imbaraga, wizere ibikorwa byayo. Niko ruhimbi ndagwesha umugisha, niko gatuti ndagwesha umugisha. Fuka musenge no mu kazi ugasengere kagende neza. Amen. Ukunda igihugu cyawe ugisengere, wirukana ababisa bakitera bakigota impande n'impande. Muririmbyi yaririmbye ngo ababisa baranyegereye bari imbere n'inyuma ngo ari kujya undengera Kristo. Amen. Dukwiriye kurengerwa na Kristo. Wibuke ko Imana idashaka kugira ubwoba, nicyo gituma tutazatinya. Nawe isi yahinduka, sinabwo ihinduka se? Ntabwo urabona isi yahindutse? Ntabwo urabona abantu baguhindutse se wabizeraga? Ntabwo urabona abantu wari ufite n'amaboko bakuvaho bakagenda batanagusezeye? Niba utazi isi uzaze nzayikubwira. Niba utazi icyo Imana sizivuga nayo yasizivuze nacyo uzajya izo nzajya nyikubwira. Ujye umpamagara nguhanurire ko ndi umuhanuzi, ujye umpamagara ngusengere ndi umushumba, njyewe ndi umwesa w'umugisha. Dore Imana ya Isirayeli niryamye nisinziriye, ku manywa na nijoro iraturinda, ku manywa na nijoro iturinze ibyago byose, iturinze amakuba. Ndagusabira kurindwa n'Imana ibyago n'amakuba byakugezeho. Inzara yakugezeho, ukeneye kuzaho, indwara zikuzaho, saka direct mara gusengera n'Imana yo biraguha ubuzima. Mu kazi nibimeze neza, abantu barakwirukanka inyuma barashaka kukunyaga icyo Imana yaguhaye gikomeze. Kandi menye kuri ku rugamba nawe ukuriye gutsinda. Imana tuyihaye icyubahiro. Rero tujya gusoza, ukwiriye kumenya ko Imana iri mu ruhande rwawe, iragusaba kwimuka. Yimuye umugabo Aburahamu, imwita izina Aburahamu. Kwimuka kwawe biguha izina, kutimuka kwawe bikakwambura n'izina wari ufite. Kubana n'abantu bose amahoro biguha uburame, kutabana n'abantu bose amahoro bikaguha gukenyuka. Iga kubana na sosiyete urimo, umenye icyo ukunda, umenye n'icyo yanga. Mungu asifiwe. Umenye abasaririye n'abadasaririye. Erega no mu isi hari abantu Imana yahaye gusarira bagenda badaseka. Nanjye urabona ko mubwiriza naseka. Yesu yasekanaga n'abantu bangahe? Ariko yageze aho aseka aravuga ati arahirwa bameze nk'abana bato. Nanjye rero ndaseka ko meze nk'umwana muto. Ariko kandi urasabwa kwegera ubiduha. Tujya gusoza, banza urebe ibintu bituma utegerana n'Imana, urebe ibintu byatumye utayihungiraho ngo ikwakire. Niba uyu munsi uhagarara, ejo ukagwa, wari umukirisitu watuma n'umupagani atinzira. Twabonye abakozi b'Imana bose barwanira amaturo, twabonye abakozi b'Imana bose barwanira impano, twabonye abakozi b'Imana bakubitira abandi mu rusengero babazize icyo Imana yabahaye, twabonye n'abanyabyaha babikora. None se ubwo gusenga ni gute? Kuba umupagani ibyo ni gute? Ibyo iwacu rero turabirasabwa kwegera Imana. Nimuhunge mudapfa. Gupfa ni nonaha no gukira ni nonaha. Directoma ni imvugo y'Igifaransa. Faransa naryo abazi Igifaransa mujye mwisobanure. Gukira ni nona no kubohoka ni nona.
aka kantu kagusetse imana ibasha kugukiza none no kukubohora none aho gute ishora no kukwica none aho gapfa ujyora rero wiyegereza imana kugira ngo ikurinde tugiye gusoza ariko turasoza noneho ndirimba akaririmbo Akirishimwe mana akirishimwe zina ryawe rihimbazwe mana akirishimwe poke ya sifa bwana poke ya sifa zina lawe bwana poke ya sifa mana kira amashimwe mu Rwanda mana kira amashimwe mu mahanga aho ubutumwa hose buri bugere buhindura imitima y'abantu mu izina rya Yesu ukuboko kw'Imana gutuma abantu bahunga bahungire ku Uwiteka hanze naho wahungira wajya mu kuzimu bakagusangayo wajya mu kindi gihugu bakagusangayo ariko wahungiye ku Mana abahungiye ahantu hazima abahungiye ahantu heza haleluya abantu nibahunga ibyaha abantu nibasanga Yesu muri we birasohoka muri we biremera muri we birazura muri we birakora muri Yesu mu mbaragaze haleluya mambo sawa sawa iyo Yesu ategetse byose birasohoka ibidasohokera abana b'abantu muri we birasohoka sabiye umugisa bari kure sabiye umugisa bari hafi mu izina rya Yesu ndohereza itegeko rikiza abarwayi mu izina rya Kristo Yesu mu Nyanazareti amen niba ushaka kwakira Yesu umwana umukiza wasubiramo aya magambo uti mwami Yesu nzi imbere yawe nyandikura mu gitabo cy'abarimbuka unyandikure mu gitabo unyandike mu gitabo cy'ubugingo ku munsi uzaza gutwara abera bawe nanjye zanjyane muri bo urakoze kungiza uwawe kandi nzakomeza kugendana nawe mu izina rya Yesu amen Imana ya Israel bawe umugisha ayo magambo ababera itabazara bamurikira ku manywa na nijoro kandi nizera nashidikanya ko nimutagwa isari muzasarura ubwami bw'Imana buratwegereye kuruta igihe twizereye muhagarare mudatinya shalom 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 shalom.